Umugani: Urukwavu n'umuhari. Urukwavu rwuzuye n'umuhari, bukeye rurawubwira ruti: "Ngwino twihingire umurima, tuwuteremo ibigori n'ibitoki." Umuhari uremera, ariko ubwira urukwavu uti: "Ko ntazi kurira insina, urutoki nirwera imineke nzayimanura nte?" Urukwavu ruti: "Ndi umuhanga wo kurira, ibitoki nibikomera nzajya mbimanura." Nuko biherako bihinga umurima munini cyane, biwuteramo ibigori n'urutoki rwinshi. Urutoki rumaze kwera, urukwavu rubwira umuhari ruti: "Ngwino tujye kureba ibitoki byarakomeye, bimwe byanekeye hejuru." Nuko biragenda, bigeze mu murima, urukwavu rwurira insina ngo rugere hejuru, rwimanyurira imineke rwirira. Umuhari urarubaza uti: "Ko nduzi nta mineke unagira, bite?" Ruti: "Buretse gato, ndacyatoranya imyiza, kuko nduzi kino gitoki kitaraneka neza." Rugumya kwirira imineke ngo rurumva ko ihishije. Rumaze kumva aho rugejeje, rubwira umuhari ruti: "Kuyimanura ubu ni ukuyangiza, kuko itaraneka rwose. Reka tuzagaruke ejo, ahubwo reka nze mbe nkwigisha gukorera urutoki." Umuhari uti: "Sinkwemereye, kereka ubanje kumanurira imineke, naho ubwenge ushaka kumpenda nabutahuye kare. Niwanga ndagutsindaho." Urukwavu rubonye umuhari urakaye, rwibuka ubundi bucakura, rwirebesha ku gitoki cyari hirya yarwo, ruherako rubwira umuhari ruti: "Yoo, uzi ko twabaye abapfu kare, iyo dushaka imineke myiza kuri iriya ntunu! Dore inyoni zirenda kuyitumarana. Reka manuke nduhuke gato, kuko maze kunanirwa, maze nkugerere ku cyo wifuza, wumve uburyohe bw'imineke y'insina z'ino wajyaga ubarirwa." Umuhari uti: "Ngaho manuka, ariko niwongera kundyarya ntumva imbere." Nuko urukwavu ruramanuka, rugeze hasi rugerageza kwiruka, umuhari uba warusingiriye, ugiye kurwica. Rurawubwira ruti: "Uranyica ngiye kukumanurira imineke?" Ako kanya bigaruka kuri ya nsina, urukwavu rurongera rururira, rumanura imineke, ruhereza umuhari, nawe urarya urishima. Kuva icyo gihe urukwavu rucika ku ngeso z'ubusambo n'uburyarya. Ubwenge bwari bwiza iyo butamenwa na benshi.